twongeye tubasuhuze bakunzi bacu mudukurikira kuri Inkomoko TV ndetse n'abandi bazakurikira kuri Rwanda Burundi TV. Mwese twizere ko meze neza. Twongeye gutumira Pascal dusanzwe tumubaza ku nyingo zigiye zitandukanye ne akaduha ibitekerezo ku mateka ndetse n'ibitekerezo kuri geography. Pascal umeze neza? Ndakomeye, reka nsuhuze wewe wese wahisemo gukurikira ibiganiro byacu ku Nkomoko TV ndetse na Rwanda Burundi TV. Mukomeze kudushyigikira mukanda subscribe ndetse munumva ibiganiro byacu. Gukandaho gusa ntibihagije, ahubwo mwumve n'ibiganiro byacu, mwumve ibyo tuganira, muduhe inyunganizi, ibitekerezo, ibibazo se cyangwa n'ubundi bufasha birashoboka kubera ko turi mu nzira y'iterambere. Uyu munsi rero tugiye kuganira n'ubundi nk'ibisanzwe. Reka tunyarukire muri Middle East ahakomeje kubera intambara. Turi kumvamo Hamas, tukumvamo Houthis, tukumvamo Hezbollah, tukumvamo na leta ya Israel. Yego. N'abanyamerika nabo barimo mbega ibihugu byinshi. Ariko tugiye kwibanda ku kintu bita Hamas. Kuko niryo jambo rigaruka cyane, ngira ngo niyo yatangije zira chaos. Yego. Ubundi Hamas ni bande ni banuki? Murakoze cyane. Ubundi Hamas ni icyarabu, turaza kuvuga ibyo ari byo, ariko muri iyi minsi wenda nibutsa abantu uyu munsi turi tariki 7 z'ukwezi kwa kabiri cyase Gashyantare mu mezi asanzwe y'Ikinyarwanda. Uyu munsi rero ubaza umunsi ku munsi hashize amezi 4 intambara cyamiranyije Israel, leta ya Israel n'uwo mutwe wa Hamas itangiye. Uyu munsi hashize amezi 4 harabarurwa ibihumbi 26 n'abantu 400 b'abanyapalestine cyase batuye mu ntara ya Gaza bamaze gupfa, ibihumbi birenga 60 byarakomeretse, abandi bavuye mu byaba barenga miliyoni 2. Israel nayo yatakaje abasirikare ndetse n'abaturage bakeya mu gihe cy'ibitero ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 10 mu mwaka ushize. Hamas ni bantu ki? Iyo ni ubwo nasaga nk'ukora intangiro cyangwa se ubwo sinzi ukuntu mu Kinyarwanda babyita, ariko kwari ugutangira kugira ngo tujye kureba ngo Hamas ni iki. Tumaze kumenya ubundi tugiye kuyivugaho kubera iki, tugiye kuyivugaho rero kubera iyo ntambara. Hamas rero ubundi ni icyarabo mu magambo arambuye, ari amagambo magufi avuga asobanura mu cyarabo n'ubundi Harakat al-Muqawama al-Islamiyya, cyo ni icyarabo, ariko mu cyongereza bivuga Islamic Resistance Movement. Ni ishyaka byashinzwe ari nk'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa leta ya Tel Aviv. Hari abita Tel Aviv umurwa mukuru wa Israel, ni nako mu nyandiko bimeze, ariko ubundi iyo umuntu avuze Israel abenshi biyumvira Yerusalemu. Narindi kuvuga rero kuri Hamas. Hamas yashinzwe mu mwaka w'1987. Ni itsinda ry'abagabo bagera muri 12 bayishinze, ariko wari uzwi cyane ni imam cyangwa se imam ubwo mu madini ya mu idini rya Kisilamu. Imam aba ari umukuru. Mu ntekereza ko nko mu madini ya Gikristo imam ushobora kumugereranya n'umushumba hari wa cyangwa se umwepiskopi hari. Imam ni umuntu ukomeye cyane muri Islamu. Uwo bita Imam uwo ni Sheikh Hassan Ahmed Yasin, not Hassan, Yasin Ahmed ari mu bashinze uwo mutwe. Niyo ugiye kureba mu byandiko byinshi usanga ari we bavuga cyane, nubwo yari ari kumwe n'abandi bantu, ariko Sheikh Yasin Ahmed ni umwe mu bagabo bakomeye cyane bashinze uyu mutwe. Yaje kwicwa mu mwaka w'2004. Uwo mutwe rero washinzwe mu mwaka w'1987 ushingwa n'ubundi n'icyahoze cyase n'ubungubu riracyariho ni PLO cyangwa se Palestine Liberation Organization. Ni ishyaka riharanira nyine ubwigenge bw'abanyapalestine, ryagiye rigira abayobozi bakomeye, ariko abo nibo bashinze Hamas. Yaje kuvamo umutwe abenshi bita w'iterabwoba hari mu 1987 ku butaka n'ubundi bwa Palestine, ni mu ntara ya Gaza. Ubundi ko iki Hamas yahisemo kujya muri Gaza ntije muri Palestina yindi iri nini tuze? No kuvuga ngo kariya gace cya Syria ntara ya Gaza ni ntara ifite amateka, wenda turaza kubivugaho. Uwari umuyobozi wa Palestine mbere yuko apfa mu myaka za 2006 uyu ni Yasser Arafat. No kuvuga ngo kariya gace ka Gaza iyo urebye ku ikarita wenda ubutaha tuzagenda tubereka, iyo urebye icyitwa Palestine mu mateka ya kera ubundi Israel yo ntayabagaho,
ni igihugu cyashinzwe ariko kiza gushingwa ku butaka bw'ikindi gihugu. Impamvu cyashinze imizi nuko cyarwanya intambara kikazitsinda, zirimo intambara nk'iyitwa Kipur, ni intambara yashyamiranyije Israel n'ibihugu by'Abarabu byari byiteranyije bishaka kuyirwanya kubera ko ntabwo byigeze byishimira kubona ihabwa ubutaka. Iyo ntambara rero kuyitsindwa kw'abanyepalestine byatumye baba impunzi, bahungira mu bihugu bitandukanye bituranye nabo. Ubwo iryo hunga cyangwa se iyo myivumbagatanya bayise Nakba, ni icyarabu nyine kivuga catastrophe ni icyarabu kivuga chaos cyangwa se akavuyo n'imyigaragambyo no kuva mu bintu kw'abantu nyine. Abo bantu b'abanyepalestine bari bamaze gutsindwa iyo ntambara, nuko byagenze. Ariko aho tugeze ubwo ngubwo muri za 90, ahubwo ibi bintu ubundi bya Hamas kugira ngo bishingwe twasobanura aho byatangiriye. No kuvuga ngo uwitwa Theodor Herzl ni umuyahudi yashinze icyitwa Sionisme hari mu mwaka w'1948, n'imbere gatoya yuko n'ubundi leta ya Israel ishingwa. Sionisme wari umuryango cyangwa se ushaka ubyite muvoma mu gifaransa cyangwa ishyaka byasabaga cyangwa ryari rigamije guha abanya-Israel babagaho babunga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi ubutaka muri Palestine. Kubera ko mu myaka ya kera mbere yuko intambara zitera ubwami burimo ubwami bw'Abakemenid, ubwami bwa Macedonia, ubwami bw'Abaperese n'Abababiloni bagiye barwanira muri kariya gace ka Moyen-Orient cyangwa se uburasirazuba bwo hagati, bagatsinda intambara bakahigarura mu buryo bugiye butandukanye. Abayahudi rero bahoze batuye ku butaka nyine bwitwa Yudeya, twigeze kubivugaho mu kiganiro cy'ubushize. Ubutaka bwarazwe sekuruza wabo Yuda, umwe mu bagabo 12 cyangwa abakomotse imiryango 12 ya Israeli, niho bari basanzwe batuye. Izo ntambara ziza kubamenesha, bagenda batatana bajya hirya no hino. Theodor rero Herzl ashinga Sionisme bwari uburyo bwo kugira ngo bongere babone ubutaka ku butaka n'ubundi bitaga ko bwahoze ari ubwabo, ariko aho hari mu gihugu cy'Abarabu cyitwa Palestine mu mwaka w'1948. N'ubundi muri uwo mwaka ariko noneho mu kwezi kwa gatanu nibwo uwitwa David Ben-Gurion nibwo yashinze leta ya Israel, nibwo yatangaje ku mugaragaro ko leta ya Israel ivutse kandi yariya muri Palestine. Umuryango w'abibumbye niwo waciye umupaka wa kiriya gihugu, ku buryo muri kiriya gihugu hagati ya Israel na Palestine buriya Yerusalemu hariya mu ihuriro ry'ibyicaro by'amadini, buriya kariya ni agace ka Loni, bavuga ko ni agace kagenzurwa na Loni, ariko nk'uko mubizi Loni ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kariya gace rero ko ntago kabarwa, baravuga ngo ubu ni ubutaka bwa Israel, harani muri Palestine, ariko Yerusalemu ntabwo ari ya Israel cyangwa Palestine, ahubwo bavuga ko igenzurwa na Loni. Uwo rero Ben-Gurion amaze gushinga iyo leta nibwo habayeho imyivumbagatanya yavuyemo intambara yuko ibihugu byinshi by'Abarabu ntabwo byemeraga ko Abayahudi bahabwa ubutaka bakitwa bene igihugu cyangwa se bakitwa ko bafite igihugu. Hatangiye kuvuka intambara. Twihuta bigeze nko mu mwaka w'1989 aribwo iyo Hamas yashinzwe. Mbere yaho muri 1972 hari undi mutwe tuzababwiraho n'ubundi w'abanyepalestine witwa Black September. Umwe mu mitwe inakomeye cyane kurusha Hamas, nubwo byaje kuvuga ko wasenyutse, nta bimenyetso ariko bihari bigaragaza ko wasenyutse, ariko no mutwe wari ukomeye cyane kubera ko Black September abantu bayibuka cyane mu mikino Olympique yabereye i Berlin mu mwaka w'1972. Uyu mutwe w'abanyepalestine wateye ikipe yari hagarariye igihugu cya Israel muri iyo mikino, wica bamwe mu bakinnyi bayo, ariko urwego rw'ubutasi bwa Israel Mossad ivuga ko yaje kugenda ihiga abarwanyi ba Black September umwe ku wundi kabica, ariko ntawe uzi niba uwo mutwe warasenyutse burundu, nubwo byanditse ko wabaye mu gihe cy'imirimo imyaka 2, washinzwe 72, bivugwa ko 74 warimbuwe, ariko 89 nibwo rero Hamas yavutse. Hamas yavutse nyuma y'amasezerano ya Oslo muri Norvege.
muri Norvège mu mwaka w'1989 habereye amasezerano yahuje uwari perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika Bill Clinton wari uhagarariye leta ya Israel, ubwo yari minisitiri w'intebe w'icyo gihe n'uwitwa Yitzhak Rabin, ndetse n'uwari umuyobozi wa Palestine icyo gihe Yasser Arafat. Bumvikanye ko igihugu cya Israel babanje gusaba Palestine kwemera ko igihugu cya Israel ari igihugu nyine cyahawe ubutaka kandi ibyo bitari buhinduke. Banasaba Israel kwemera PLO, nayivuze Palestine Liberation Organization, mu gifaransa ni OLP niko babivuga, amagambo n'ubundi ahinnye. Kwari uguhana amahoro, yari nk'amasezerano y'amahoro ku mpande zombi. Nyuma gatoya muri za 1993 nibwo hateye intifada ya mbere. Intifada ndayita intifada ni icyarabu ariko bivuga catastrophe cyangwa noneho imyivumbagatanyo irimo n'impfu z'abantu. Nibwo intifada yateye Abarabu barimo Syria n'igihugu cya Misiri batangira kuvuga ko ibyo bintu badashobora kubikozwa, nta mpamvu yuko leta ya Israel ishobora kwigarurira biriya bice. Ariko leta ya Israel n'ubundi kuva yashingwa ni igihugu bivugwa ko kitigeze gitsindwa intambara n'imwe hagati yacyo n'ibihugu by'Abarabu. Hamas imaze kuvuka rero ubwo ngubwo yari umutwe wari uvukiye kuba nk'igisirikare kizafasha Abanyepalestine guhashya leta ya Israel cyangwa kuyitsinda kugira ngo itazashinga imizi, nubwo atari ko nyuma byaje kugenda. Mbona ubundi Israel na Hamas barapfa iki muri bino bihe? No kuvuga ngo ariya ni amakimbirane amaze imyaka irenga 70, kubera ko kuva leta ya Israel yashingwa ntabwo yumvikana na Palestine, ariko ubwo kuri Hamas na Israel ho ni imyaka za 40 n'ingahe hafi 50, kubera ko Hamas nyine yashinzwe muri za 80. Icyo bapfa ni cya kindi n'ubundi Abarabu bapfa n'Abayahudi. Icyo bapfa no gushaka kuvuga ngo mwebwe ntimwemwe nta butaka mufite, abandi nabo turi ba nyiri ubutaka, hanyuma bigaca muri uwo mutwe, kubera ko Palestine nta kindi gisirikare kizwi igira ngo tuvuge ngo izi ni ingabo za Palestine. Hamas igaragaza Palestine muri rusange. Palestine nawe uyoboragaza aya mategeko. No kuvuga ngo intara ya Gaza iyoborwa n'uwo mutwe witwa Hamas, ariko umutwe wa Hamas ukorana n'ubundi na leta ya Palestine. Uyu nguyu Mahmoud Abbas president, ntago bavuga president hariya, bavuga umuyobozi. Hari ibihugu bimwe na bimwe bavuga umuyobozi, kubera ko muri Palestine cyase nko muri Korea y'Amajyaruguru naho ntabwo bavuga umuyobozi, nako ntabwo bavuga president, ahubwo bavuga umuyobozi, kubera ko abayobozi babira bihugu bose bajyaho muri bwa buryo tudasanzwe tuzi bwa demokrasi. Ni ibintu bisetinze by'ishene. Mahmoud Abbas agomba kuzasimbura Yasser Arafat. Mahmoud Abbas napfa hari uzamusimbura, bikaba bizwi. Umuyobozi rero wa Palestine icyo navugaga Mahmoud Abbas no kuvuga ngo si ugenzura Gaza niho hari etat major ya Hamas, ni ibirindiro bya Hamas, ni intara Hamas igenzura, ariko Hamas ikorana cyangwa se n'ubundi ni igice kimwe cya Palestine. Bivuze ngo Hamas yashimuse Gaza. Hamas ntabwo yashimuse Gaza, kubera ko nko kwikarita ku bantu wenda baba babizi ukuntu biteye. Igihugu cya Israel, Gaza iri ahagana mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Israel, uko umupaka wakaswe byanga bikunda, kubera ko twahoze tuvuga koloni ari Abanyamerika. Uburyo bayikase ubona ko harimo inyungu cyane za politike, kubera ko intara ya Gaza iyo uyirebye yegeranye n'ikibaya cyerekeza muri Sinai, uva muri Sinai ujya muri Jordania, ubwo Suez Canal cyangwa se Suez Canal, uriya muhora rero uri mu majyaruguru ya Afurika uhana ugabanyamo Afurika na Aziya. Uriya muhora wegereye biriya bihugu, ariko cyane cyane iyo ntara. Palestine rero mu rwego rwo kugira ngo igira akantu kameze nka security, yashatse gufata ikimeze nk'igisirikare cyayo. Nabivuze Hamas yashinzwe ari nk'umutwe ugomba kurwana ku nyungu z'igihugu, ariko mu buryo bwa gisirikare.
ntabwo ari umutwe w'iterabwoba wo kuzajya ugaba ibitero ugashimuta abaturage. Oya, washinzwe ari umutwe kugira ngo uharanire inyungu za PLO, Palestine Liberation Organization, ni ishyaka nyine ry'abanyapalestine. Ahubwo wavuga ngo Hamas icyo wavuga ngo yashimuse ni uko ahubwo yagiye mu myaka yashize n'ubwo ubu byacitse, yagiye igerageza kwigarurira tumwe mu duce twa Israel igashimuta abantu bayo, ariko ku ruhande rwa Palestine bwo bivuga rumwe, kubera ko kuva intambara yatangira nta n'ahantu twari twumva statement y'umuyobozi wa Palestine wenda ivuga igaragaza uruhande ariho. Kuba tutarayibona rero ni ukuvuga ko ibiri kuba arabishyigikiye, ahubwo nawe ari muri wa mujyi w'abavuga ngo aba baratwicira iki ko duharanira uburenganzira bwacu. Utubwiye ko Hamas atari umutwe w'iterabwoba, ubundi duhe definition y'umutwe w'iterabwoba twumve nimba Hamas itarimo. Ni ukuvuga ngo iterabwoba ni ibikorwa, iterabwoba muri rusange turetse n'umutwe, ndaza kuvuga umutwe ariko maze gusobanura iterabwoba iryo ari ryo. Iterabwoba ni ibikorwa byose bikorwa n'itsinda ry'abantu cyangwa umuntu ku giti cye rikagaba ibitera ahantu runaka bigamije inyungu runaka, ariko ibyo bintu bigakorwa mu gihe cy'amahoro, kubera ko iterabwoba mu ntambara ntaribaho. Mu gihe cy'intambara ntabwo bavuga ko ari iterabwoba, babyita iterabwoba kubera ko byabayeho mu bihe bisanzwe by'amahoro. Hamas rero impamvu abo bayise umutwe w'iterabwoba natwe tukabyumva gutyo mu binyamakuru, urabizi uburengerazuba bw'isi nibwo buduha amakuru, nibwo bwandika amakuru dukwiye gusoma, nibwo bunagaragaza televiziyo dukwiye kureba n'ibyo tuzirebaho. Kwita Hamas umutwe w'iterabwoba ni byazanywe nyine nabo bo mu burengerazuba bw'isi kugira ngo barebe buryo ki barimbura abo bantu cyangwa barwanya abo bantu bakabahashya, ariko bigaragara mu isura y'amahanga ko bari kurwanya ikintu kibi. None nimba Netanyahu Hamas imuteye ubwoba ntabwo bavuga ko ari umutwe w'iterabwoba? Ni nkuko urabona, reka nguhe nk'urugero rworoshye mbere yo gusubiza icyo kibazo. Mu myaka nk'ibiri ishize nibwo mu ntara ya Tigre umutwe w'inyeshyamba bitaga TPLF, ubwo ngubwo bifite icyo bivuga nyine mu magambo arambuye, wagerageje nyine kwataka leta ya Ethiopia. Murabizi neza uko byagenze. Intambara yamaze hafi umwaka wose, ariko leta ya Ethiopia ku nkunga y'amahanga yaje kubona ibikoresho mu by'ukuri bigezweho umutwe wa TPLF utabashaga kubona uratsindwa. Kuba rero Netanyahu avuga ngo Hamas iri kumutera ubwoba ngo twahita nk'umutwe w'iterabwoba, Hamas ni abanyepalestine baharanira ubwigenge bwabo. Ahubwo kugira ngo nyine intambara yo kubarwanya igire igisobanuro biswa abaterabwoba, kubera ko Hamas ahantu itandukanira n'izo za Islamic State cyangwa Al-Qaeda, Hamas ni umutwe ukorera muri kariya gace. Ntabwo twigeze twumva Hamas ijya kugaba igitero muri Indonesia cyangwa i Madrid cyangwa i Paris, ariko iyo mitwe yindi igaba igitero ahantu hose hari inyungu z'umuntu runaka. Hamas rero ibogamiye cyane kuri Palestine, n'abanyepalestine nyine bavuga ko barwanira uburenganzira bwabo, kandi koko wabyumva kubera ko amateka agaragaza ko bambuwe igihugu. None se biriya bisasu bateye Netanyahu, ko Netanyahu atari yabiyenjejeho, kuki babikoze? No kuvuga ngo Israel nubwo ejo bundi mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize Hamas yateye Israel, ariko kugira ngo Israel ivuga ngo Hamas ivuga ngo tugiye gutera Israel ntago ari ibintu bazindutse ngo babitekereze. No kuvuga ngo intambara ya Israel na Hamas imaze imyaka irenga 50. Ni intambara ya kera ntabwo ije ubu ngubu. Biriya bitero rero ni bya bindi twita gushaka kugaragaza ko mutakwiye kuryama ngo musinzire kubera ko mwadutsinze. Hamas yakoze ikintu gishaka kwereka amahanga ko ntabwo Israel yatsinze intambara burundu, kandi koko niyo ugiye kubireba abantu bajya bavuga ko Israel irakomeye ifite igisirikare, ariko gusobanura ukuntu Hamas yateye ibira bisasu bingana kuri ya byose icyarimwe igafata n'abantu bangana kuri icyarimwe, ni ikigaragaza ko Israel ntabwo iri mu bwihisho mu buryo buhoraho. Intambara rero yo gutera kiriya gisasu ntabwo ari iyo umunsi umwe gusa, ahubwo bizakomeza bibeho. Nubwo umunsi bitaba no mu myaka se ya 2000 Israel ijya gufata intara ya Gaza ikongera kuyitakaza, byabaga birimo intambara, birimo kurwana no kurasana, kandi ni ibintu bibamo n'impfu z'abantu. No kuvuga ko rero Netanyahu yabyita umutwe w'iterabwoba, n'abanyamerika akaba ariko bawita, ariko abarabusi ko babyemera.
ubundi ko iki abarabu batari gufasha Hamas? ni ukuvuga ngo mbere na mbere muri iyi si ikintu bita ibihano by'ubukungu muri politike mpuzamahanga ni ikintu gifite ijambo rinini ku bintu byose. Niba wibuka neza mu ntambara yo gusenya Jamahiriya no guhirika Colonel Muammar Gaddafi mu myaka ya 2011 muri Libya muri Afurika ubwo y'amajyaruguru, ibihugu hafi ya byose bya Afurika abaperezida barimo Robert Mugabe, witwa Jacob Zuma wayoboraga Afurika y'Epfo, bose baravugaga ngo dushyigikiye Colonel Muammar Gaddafi. Muri Venezuela ukumva Hugo Chavez arabivuga, muri Cuba ukumva Fidel Castro arabivuga, ukumva abayobozi hirya no hino havuyemo Abdoulaye Wade wa Senegal w'icyo gihe niwe weruye akavuga ngo Gaddafi nahirikwe kubera ko wenda ntacyo yamariye Afurika nk'uko yabivugaga, avuga ko yakoze utuntu dukeya cyane. Gushyigikira guhirika umuntu ibyo ngibyo biba biri mu nyungu runaka, ariko kuvuga ko umushyigikiye ntiwohereze intwaro cyangwa ingabo zo kumushyigikira ni ugutinya biriya bihano by'ubukungu. Ibihugu rero byo muri Aziya cyane cyane mu burasirazuba bwo hagati byose bifite impungenge z'ibihano by'ubukungu, niyo mpamvu bivuga ko bishyigikiye Hamas mu magambo gusa, ariko wajya mu bikorwa ukabibura. Ababigerageje ni umutwe w'Abahutis muri Yemen, ariko byafashe ubusa kuko Yemen ni igihugu gikennye, baramutse bafunze niyo nkunga babonaga ubuzima bushobora guhagarara. Niyo mpamvu rero baterura ngo bashyigikire uriya mutwe uhanganye na leta ya Tel Aviv. Utubwiye Gaddafi, ninde wishe Gaddafi? Ubundi Gaddafi nkurikije ngewe ubushakashatsi wenda nakuye muri raporo zitandukanye z'ibitabo, Gaddafi yishwe n'Abafaransa. Nubwo tuvuga ngo OTAN yaraje, yego yararashe, ariko binavugwa ko Abafaransa aribo barashe Gaddafi kugira ngo atajyanwa mu nkiko, kubera ko umwe mu bari bakuriye CNT ni Conseil National de Transition, ni inama y'igihugu y'inzibacyuho, nibo n'abantu nyine bavuze ko bahiritse ubutegetsi bafashe igihugu bagatangira kwigomeka ku butegetsi. Kuva iyo ntambara yatangira mu kwa kabiri 2011 muri Libya kugera mu kwa 10 Colonel Gaddafi yishwe, abarwanyi ba CNT bose ntabwo gahunda kwari ukwica Colonel Gaddafi. Bo barwanye bashaka kugera Tripoli bagafata ubutegetsi, bakaba banamufunga bakamuhirika, nyine bikagaragara ko avuye ku butegetsi. Ariko bivugwa ko ubwo yafatirwaga mu ntara ya Sirte, ari naho yavukiye, ni mu majyaruguru ya Libya, mu ntasi z'abantu bari mu modoka yamufashe bamujyanye, hari harimo ngo Umufaransa nyine watinyaga ko najya mu rukiko azavuga ibya miliyoni 20 z'amadolari Nicolas Sarkozy yari yaragurijwe na leta ya Tripoli. Reka rero ngubu umukoro. Gaddafi yishwe n'abaperezida babiri bo muri Afurika. Abdoulaye Wade babiri ni wabwo urarengana. Hari abaperezida babiri bishe Gaddafi b'Abanyafurika. None ubwo abo bari abamubara b'Abafaransa ngo bari abayede. Hari abandi babakoze plan z'ibyo bintu b'Abanyafurika babiri. Ntacyo ubwo byashoboka wenda ku gisobanuro cy'uwamwishe, ariko noneho nge warumbajije ngo ninde wishe Gaddafi. None se uyu muperezida agiye kwica umuntu hari ubwo ari bugenda? Ntabwo ari bugenda, ariko se OTAN yari intumwa z'Abanyafurika cyane. Mu buhe buryo? Oya nanjye uzabikimbaze. Okay, uzakimbaze nanjye wantu. Ariko OTAN umuryango w'ubufatanye mu bya gisirikare mu bihugu byo mu majyaruguru ya Atlantique, no umuryango ukomeye cyane ugira igisirikare cya mbere gikomeye ku isi, cyaje muri Afurika gisenya ibikorwa remezo, guhirika ubutegetsi mu bihugu bitandukanye bya Tunisia, Misiri ndetse na Libya, biviramo urupfu Colonel Muammar Gaddafi na Jamahiriya yasenyuka. Ariko ubwo twari tubikuririje n'ubundi mu burasirazuba bwo hagati. Rero nihuse cyane mu 2000 ikindi kintu cyakomeje cyane iyi ntambara ya Hamas na Israel mu mwaka wa 2000, wari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uyu n'ubundi ni Bill Clinton, wari usigaje iminsi mike yangave ku butegetsi kubera ko asimbuwe na George W. Bush. Yongeye guhuza wari umuyobozi noneho wa Palestine cyangwa se PLO, uyu nguyu ni Mahmoud Abbas, ndetse na
minisitiri w'intebe n'ubundi wa Israel, uyu nguyu yari uwo bita noneho Ehud Barak, baje guhurira rero muri Camp David, ni muri leta ya Maryland, ni muri leta zunze ubumwe za Amerika. Noneho bongera gusa n'abavugurura amasezerano ya Oslo yo muri 1993 yarabaye mu bwumvikane bukeya, intambara ikaza kongera kuba. Icyo gihe rero basinyanye noneho bavuga ko bagiye gusinyana amasezerano y'amahoro, bamwe biza kuvamo n'ubundi amasezerano y'amahoro bamwe bakareka Israel kareka kurasa kuri Palestine cyase kuri Hamas, Piero nayo biciye muri Hamas ikareka gutera leta ya Israel. Ariko ibyo siko byagenze, kubera ko muri uwo mwaka ubwo minisitiri w'intebe yasuraga umusigiti w'uri Yerusalemu witwa Al-Aqsa, yagiye umusigiti ari kumwe n'abamurinda bambaye inkweto bafite n'imbunda. Iran kubera iki itari kohereza abasirikare ngo bafashe Hamas? Iran ntabwo ishobora kohereza abasirikare ngo bafashe Hamas uyu munsi, kubera ko Iran imeze nk'iryamiye amajanja kuva uwo bita Qasem Soleimani yakwicwa mu 2020. Ni ikintu cyabaye nk'ikintu kimeze nk'igisasu gihwekereye ariko kigomba kuzaturika, kubera ko uriya mujenerali warasiwe muri Iraq bikozwe n'abanyamerika ndetse bakigamba n'icyo gitero. Ni ibintu Iran itari yakura mu mutwe. Ariko ikindi cya kabiri ni cya kindi navuze, ibihano by'ubukungu. Ibihano by'ubukungu biracyari ikibazo, kubera ko mu bihugu by'Abarabu bose ni abantu bafatirwa ibihano na leta zunze ubumwe za Amerika, bikaba byabagiraho ingaruka z'igihe kirekire, birimo inzara iteye ubwoba ndetse n'ihungabana ry'ubukungu muri rusange. Ariko rero Iran, Hamas nigenda Iran izabihombye, kuko Hamas isa nk'ikorera Iran. Yego, ariko Hamas ntaho yajya. Hamas ntabwo yahita igenda, kubera ko iyo bavuze ngo umutwe runaka, hari ubwo umuntu ashobora kuba yicaye wenda Nyamasheke akavango, iyo bavuze Hamas akaba yakumva nk'abantu 20. Iriya mitwe cyangwa ariya mashyaka abafite abarwanyi bashobora kubarirwa mu bihumbi 10, ibinyacumi by'ibihumbi, ugasanga Hamas barirwa mu barwanyi hafi 25,000. Abo rero ntabwo bari mu ntara ya Gaza honyine, bari no muri iyo Iran, bari muri Jordania, bari muri Yemen, bashobora kuba bari ni Paris. Nta muntu bizi. Ni ukuvuga ngo bashobora kuyitesha bakayitera bakamera nk'abayitsinze igacika intege, ariko ntabwo Hamas cyangwa n'undi mutwe w'iterabwoba ugenda ngo urimbuke burundu, harimbuka icyorezo cy'indwara, kubera ko hifashishwa imiti. Ariko ntabwo abantu barwanisha intwaro bafite n'abayoboke banabemera no mu buryo busanzwe bw'imyemerere, ushobora kuvangura barimbura bashire bose. Umutwe witwaje intwaro, ingero waduha ni nk'izihe? Hari imitwe y'iterabwoba nako y'iterabwoba muri ino si habarirwa ibihumbi by'imitwe, ariko navuga nk'imwe ikomeye cyane. Muri iki gihe wenda uretse ko Al-Qaeda yabaye nk'iceceka nyuma y'urupfu rwa Osama bin Laden, Al-Qaeda yabaye nk'ihindura imipango yayo, isigaye ahubwo nayo yica abantu batavuga rumwe nayo, cyane cyane n'abitwa abayisilamu. Kera yarwanaga ivuga ko iharanira amahame cyangwa se iharanira kurinda ibirango bya Islam, ariko yahinduye nyine umugambi, isigaye yica n'abantu batavuga rumwe nayo. Natanga rero urugero rw'iyo Al-Qaeda of Iraq and Syria, niho yagiye yibasira cyane. Nkavuga leta ya Kisilamu cyangwa se Islamic State, ni umutwe ukomeye cyane, ariko warushijeho gukomera cyane mu myaka yo hagati ya 2014 na 2020, ubwo umuyobozi wawo, umufounder wawo yari akiriho, uyu nguyu ni Abu Bakr Baghdadi, yari ataricwa kubera ko 2019 yaje kwicwa. Undi mutwe ukomeye cyane rero navuga ni umutwe w'Abahutis muri Yemen, ariko nkongera nkavuga n'ubundi Boko Haram muri Afurika, by'umwihariko y'uburengerazuba. Nese Hutis ko kumeze nka Hamas kuki bisize mu mitwe y'iterabwoba? Ntabwo bimeze kimwe. Hamas nabivuze mu ishingwa ryayo yashinzwe ari nk'igisirikare cya PLO. Ntabwo wari umutwe nk'uko abandi bavuga ngo ntitwemeranya na leta, reka twigomeke dushinga umutwe. Abahutis muri Yemen uko bakora muri biriya bihugu bya Yemen na Jordania, ni abantu yego nabo bafite uduce bagenzura, ariko nanone iyo ugiye kureba usanga badakorana na leta zabo nk'uko Hamas ikorana na PLO.
kandi PLO niyo leta ya Palestine. Tubwira umutwe w'iterabwoba uri muri Kongo nuwe? Ni myinshi ariko navuga nka buriya nka Wazalendo, M23, FDL, iyo ni imitwe y'iterabwoba, kubera ko umutwe w'iterabwoba wa witwaje intwaro. Nta muntu ujya ukora iterabwoba adafite intwaro. Muri Kongo habarurwa imitwe irenga 100, ariko izwi cyane niyo ngiyo, ni nayo ifite ubutegetsi runaka ivuga ngo twebwe turwanya buriya butegetsi. Okay, Wazalendo ariko ntabwo ari umutwe. Wazalendo ni ntuza, ni ubundi Wazalendo mu Kinyarwanda bivuga kavukire. Ngo sumva atari Hamas nayo. Yego, Wazalendo none se cyo mvuga tugiye kureba wenda nubwo twembi nta muntu utuye muri Kongo, twasanga Wazalendo ihuriyemo abantu bamwe gusa. Ntabwo ari bamwe, niyo mpamvu idashobora kuba kavukire gusa. Niyo leta ya Kisilamu tuvuga, uwo mutwe nari ntanze urugero wa Islamic States, ni umutwe wagiye ushingwa ukagira ibirindiro cyane muri Syria na za Afghanistan, ariko ugasanga uwo mutwe urimo n'Abanyanigeria. Babaga baragezemo gute? Ni ukubera ko hari indangagaciro baba bahuriyeho zo kuvuga ngo bariya dufatanye tubarwanye kugira ngo tuzabone ibingibi. M23 yavuze ko atari umutwe w'iterabwoba. Ni gute uyishyize mu mitwe y'iterabwoba? None ni ishyaka rya politiki, biragoye. M23 nta kuntu itaba umutwe w'iterabwoba mu gihe ihora ivuga ngo irarwanira ibingibi kandi koko ikarwanya ubutegetsi. Ariko ifite ni na wing y'abapolitisiye badafite imbunda. Yego, nta n'umutwe utabigira, kuko n'uwo nguwo Mohamed Abbas navugaga ntago afata imbunda kandi aragenda agatanga amabwiriza ibintu bigakorwa. Icyo navugaga kugira ngo wemeze ko umutwe w'iterabwoba ari wo icyambere nuko ufite leta urwanya. Nta mutwe w'iterabwoba utarwanya leta, kubera ko baragenda bakarwana intambara bavuga ko batsikamiwe cyangwa bambuwe uburenganzira cyangwa bambuwe n'ubutaka. None se umubano wa Israel na Hamas urawuganisha hehe mu Misiri imbere? No kuvuga ngo muri iyi minsi twatangiye tuvuga imibare igaragazwa na raporo z'iyi ntambara, ariko no kuvuga ngo kugira ngo leta ya Israel irekere kurasa hariya, yo yavuze ko ari uko izaba yarabonye imfungwa zayo zose. Kandi Hamas gutanga ziriya mfungwa na bira bihumbi birenga 26 byiganjemo abagore n'abana. Ibihugu byinshi mpuzamahanga cyangwa imiryango mpuzamahanga ivuga ko hari Israel nayo yarengereye irimo irica n'abantu batari bakwiye kwicwa, kuko harimo n'abantu imbere muri Israel batemeranya n'ubutegetsi bwayo ibyo buri gukora mu ntara ya Gaza. Iyi ntambara no kuvuga ngo kugira ngo ihagarare, guhagarara byo biragoye kubera ko ni intambara isanzweho, ahubwo kugira ngo wenda yongere ihwekere ibicecetse birasaba ibintu nka bibiri. Icyambere ni ukuba nyine iyo Israel yabona abantu bose bashimuswe, kandi ibyo biragoye. Ndetse Hamas yabatangizabarya izabakoresha iki? Hamas kugira ngo ibabone nuko Israel yemera, nako Israel kugira ngo ibabone Hamas ikishaka nuko Israel yemera kondisiyo za mbere nuko iyo Israel igomba, urabona muri Gaza ibintu byose byarafunzwe, ubuzima bumeze nk'ubwahagaze. Icyambere nuko wenda bashobora kuvuga bati kugira ngo turekure abo bantu tugifunze, wenda muremera muve mu ntara ya Gaza muyidusubize. Ni urugero rwa kondisiyo natangaga. Cyangwa se muduhe indishyi z'akababaro z'abantu bapfuye. Nubwo na Benjamin Netanyahu yagiye kureba Bin Zayed, ni perezida cyangwa se umwami, ubyita umwami cyangwa perezida wa Emirati ziyunze z'Abarabu, amubwira ngo nabaha amafaranga cyangwa abafashe gutanga amafaranga yasa n'ibyangijwe n'intambara. Ni ukuvuga ko Israel nubwo yarashe kuri Gaza ikica abantu benshi, irabizi ko biriya bintu bikeneye gusanwa. Cyo ni icyambere, kandi ntabwo bizasanwa nanone bivuye mu isanduku ya leta ya Israel, kubera ko icyo gihe bya bigaragaye nko kwirasa mu kirenge. Nimba waragabye ibitero by'indege ku ntara ukiciramo abantu ugasenya ibikorwa remezo, warangiza ugasubira inyuma ukajya kubisana, abantu bakubona nk'umuntu wateye ibyo bitero ahubutse.
wasezera badukurikiye utaha tukazongera tukagutumira muri session yindi. Yego, turashimira mwe mwese mudahwema kudukurikira no kudutera inkunga, mukomeze mudushyigikire, mukande subscribe, murebe ibiganiro bya Rwanda Burundi TV n'inkomoko, mukomeze kugira ibihe byiza. Turacyari kumwe, ariko ibitekerezo byanyu n'inyunganizi ni ngombwa cyane kugira ngo turusheho kugira aho tuva n'aho tugera. Murakoze. Banyarwanda, abanyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, abari hanze y'igihugu, abari mu gihugu imbere ndetse no mu bihugu bidukikije, uyu munsi twabazaniye muganga uvura ibya kinyarwanda, akaba avura indwara zose zananiranye. Indwara zose, ikibazo cyose waba ufite, hamagara muganga 0783 uyu muganga arizewe, agaruza ibyibwe, ahereza abagore babuze urushako bagashaka, abagabo banywa inzoga bakazivaho, abakobwa babuze abagabo babona abagabo. Uyu muganga nta ndwara n'imwe atavura. Abashaka kujya mu mahanga, abacuruza mu gahomba, abafite ibibazo bitandukanye byo mu ngo zanyu, mwese muhamagare muganga 0783 ni umuganga utajya unanirwa n'indwara n'imwe ibaho yo ku isi. Ukeneye ubutunzi, ukeneye kugubwa neza mu rugo rwe, abagabo batesa abagore, abagore batesa abagabo, uyu muganga byose arabishoboye.